mu kiganiro uruhare rwa RDF mu gucunga umutekano w'igihugu no kubungabunga amahoro mu mahanga umugaba mukuru w'ingabo z'u Rwanda General Patrick Nyamvumba yagarutse cyane ku ruhare rw'ingabo mu kubungabunga umutekano hirya no hino ku isi ndetse n'imyitwarire yabo aha akaba yatanze urugero rwaho ibikorwa byiza ingabo zikora aribyo bituma bagirirwa icyizere n'ibindi bihugu aho kugeza ubu abasirikare barenga 5,500 aribo bari mu butumwa bwo kubungabunga no kugarura amahoro. General Nyamvumba yakomeje agira ati urugero rwa hafi n'urwo muri Centrafrique aho abasirikare b'u Rwanda bari mu bacunze umutekano wa Papa Francis ubwo aherutse gusura iki gihugu kandi ni nabo barinda umutekano wa Perezida Catherine Samba Panza. Ati iki ni icyizere bafitiye ingabo z'u Rwanda ariko gifite naho gituruka. Abajijwe icyo abanyamakuru bo mu Rwanda bakwigira ku ndangagaciro ziranga ingabo yagize ati nta mwuga nzi utagira icyo ubugamije. Niba itangazamakuru rifasha mu kubaka umuryango nyarwanda bigomba rero gukorwa hagamijwe inyungu rusange. Iyo ukora itangazamakuru ubugamije iki? Niba ari ugufasha mu kubaka sosiyete nyarwanda hari indangagaciro zagombye kukuranga. Niba ukora itangazamakuru urimo usenya sosiyete twese tugomba kuba twubaka icyo gihe ubunyuranyije na bya byifuzo byinshi duhuriyeho ndetse na za ndangagaciro twifuza nk'abanyarwanda. Derafo icyo navuga umwuga w'ubunyamakuru murimo mugomba kuba mubizi kundusha ariko it is important ko munazirikana ko ibyo muba mukora biba bifitiye abanyarwanda rusange akamaro. Yakomeje kandi avuga ko abanyamakuru benshi bumva ko umunyamakuru mwiza ari wakoze inkuru isebya igihugu cye. Ati ibitekerezo byose wakwandika ugomba kujushyira imbere inyungu z'igihugu cyawe nk'uko n'ibindi bitangazamakuru mpuzamahanga bibigenza. Impamyabigwi Sehene Ruvugiro hamwe n'intore Liliane basanga hari indangagaciro ziranga ingabo z'u Rwanda zikwiye no kuranga abanyamakuru. Kwihangana abasirikare n'abantu twumvise bakorera imirimo yabo ya buri munsi ahantu akenshi ushobora gusanga atari na heza hari inzitizi nyinshi nyamara ukwihangana kwabo gutuma bafatana umwanya wo gutekereza nta kwinuba ntaki. Icyangombwa ni uko afite icyerekezo ahagana intego afite akaza gushirwa ruko ageze hahandi. Izi ntore zikaba zifite ikivugo kigira giti ndi impamyabigwi mu nkomeza mihigo ndi umutoza w'umurage wa Gihanga umurinzi w'ibyagezweho ndi ntumwa idatenguha nk'abakwisonga mu kubaka u Rwanda rushya n'iterambere rya Afurika. Andrew Kareba, Televiziyo y'u Rwanda mu karere ka Burera.